ariko ko mba numva mushaka gufata president mukagira uwanyu umwe nyine mwana 10 yanditse ngo abahanzi batuye karumuna ese batumiwe rebo cyangwa ariko buretse gatora ko Knowless yibagiwe stage yajyanagamo na bushari eregare ka tuvugisha ukuri Knowless yo hatazaho kano kano ka campaign nta muntu waruki mwibuka so Bwiza rero Bwiza n'umwana vraiment sibyo ntanubwo ari kuvuga wenda ngo nukumufata akaboko Bwiza kuba ari umwana ninde bireba tawe bireba nawe bireba pe nawe bireba pe ariko nka Knowless Knowless nawe warufite mu nshingano guhamagara njyewe mfite amakuru yuko yahamagaye neri ngabo amagara n'ibuhanzi wari wese ubundi niwe warushinzwe guhamagara abahanzi feseka we winshishwe ubwo wari uri kuzana mu burokore ukanzanira bushari nawe rero gaho ubaye siki yewe mwizira rya Yesu fire Ani mambere ko tiserebere. Imyandiranyerera gutya kuri space. Space ariko nawe ari kintu nje nibaza. Space nawe niba babuze inkuru bakora, niba babuze iki bagahita bajya gushaka amatiku. Ubundi space barahembwa. Ubundi ni hari bimwe mu bintu bigize itangaza makuru. Hari n'igihe biba ngombwa ko umuntu akora haza nk'ibihuha nyine. Agahita bivuga. Ya bishobora kuba byateguwe n'iravyo cyane abanyamakuru. Nibyo bintu biba kuri space. Kuri space usanga n'ikintu ko warukiza atari ko bakivuze. Ariko niho social media, niho social media birakaga. Uje ukavuga ibintu ko bisanzwe bivugwa nta gitangaza. None nayo nubwo akubeshya mana nyine apfa kuba yakuye inkuru ku muhanda itaza akayivuga. Ariko ibyo si nabyo cyane. Knowless twaramubonye yatanze ijambo yanavuze neza tukabonye ko umukuru w'igihugu yabatumiye. Yego. Bamwe baravuga ngo ko batatumiye Bwiza kandi handitsweho ngabahanzi bo mu karumuna bibaje nyine bagiye babagabwe na muzehe wacu nyine ibintu nk'ibyo ngibyo byose. Bamwe akibaza bati Bwiza ko ari mu karumuna ko tutamubonye. Yo kesi urayibuka ya Marina na Knowless. Ndayizi. Bavuga ko ngo umwe ngazi kubyina undi ngo ngazi kubyina. Ngo yabyinye cyane ngo baramuhagarika kuri stage ngo Ariko nibyo. Shobora gukubita stage uwa mbere nkawe nka manager ukureberera umuhanzi wawe kaba bimuntu umuhanzi wanje mukuru naza arakora iki uburyo wahagarika cyane nose ubwo ko Marina yabikoze gutyo yego yakoze niba yarabyinnye neza yarakoze stage nziza kurusha ariko baramumanuye Marina ari hehe ariko baramumanuye rero umuntu nka Knowless tuvugishije ukuri tubakagombye kuba dufite nk'abandi bahanzi kazi byibuze nk'abandi Knowless yagize mu ruhare kuba nyine twabamenye Erega mu Rwanda nubwo tumenyereye ko benshi bafashanya ariko nyine ibyo byo turabigarukaho ariko ibyo mu Rwanda tumenyereye ko buri wese yimenye Rega reka nguhe hari ibintu bigomba guhinduka sibyo si ni ibintu byazamuye Knowless ni ndirimbira ngo ibyo bihurira hehe no kuba ngo taratumiye Bwiza nashaka kumvisha aho nyine amakuru aturuka kumva ko adafasha abandi bahanzi kazi icyo cyaba rero kigata kiba yambarutse byo gutuma hari ikintu kiba kigata kikwibutsa gutekereza kuri bya bintu rwaribagiwe cyangwa se rwarirengagije bahita bavuga se ko nandirimbo z'abandi bahanzi kazi tubona bari kumwe usanga koko ni ikibazo kandi kiri serekani reka nkubwire ariko nago ntago ibyo ngibyo byavuga ngo kuba ngo ubwo Bwiza atagiye ngo Knowless nyine so ubu Knowless yakwibuka ko hari n'igihe abatazi ko Bwiza yendatuye ni wigesera nabyo cyaba ari ikibazo kuki yaba tabizi nose undi abantu bose batwibugesera bose bagiyeyo reka nkubwire niwe wabasibugesera hari ubwo ari uwo mwabonyeyo ko bahise bavuga Bwiza hariya nahabwazwe cyo ko baratuye abasta batumiye abasta ari bo muri zakaritsiye we ugasanga nge nagazwe muri zakaritsiye Okay, mwana wo mu mudugudu matabara rayinyonga wanose ku mudugudu waramu byashoboka da ari cyo sanga umuntu atazwe muri karitsiye wowe uzi ngaraza Ego Bwiza tukumve katatu. Bwiza biragusaba gukora cyane kugira umenyekane mu Bugesera. Aba icyo nibaza cyo ni kimwe. Ese koko kuba Bwiza taragiye arantu byagakwiye kuba ikibazo?
reka nguhe ikaze wo kurikiranya ibiganiro byacu bya Ego Sound Studio kiganiro cyo ni cyaki indike J Talk Show amazina yange yo ni Baby Nessa nkwa ikaze rahuro se yagiye hatandukanye mu Rwanda hanze y'u Rwanda muri Afrika ndetse no mu mahanga Iburayi hahariho hose ndakwakire kandi nguhaye ikaze mwibutsa ko mutera nkunga mukuru wacu ni Automatic Solution ushaka ibijyanye n'imodoka byose turagura turagurisha amategeko y'umuhanda byose ibijyanye n'imodoka ubibariza muri Automatic Solution ntago mba ndiye nyine rero mu kiganiro mandi amwe n'umusangira ngendo ninde ngo ninde ninde Call me boy of people kumadi ariko ubundi kimwe mu bintu bigira umunyamakuru introduction ibirenze mana ariko umuntu ashobora kwivuga kaba wow niyo waba ari ubwa mbere umwumvise utarumva ari ikiganiro akora ariko ari n'igihe umuntu wumva bamuhaye umwanya ngo yivuge kuri radio kavuga uyu muntu akina yivuze kubwira abantu hari umukobwa ambwiye ngo ufite ijwi ryiza for sure ni mwiza nawe se ni mwiza I'm going to go to the radio. Ariko nibyo nibyo kuko ari nk'ikigano njye ndeba nareba abantu bicaye kugikora nabona nyine iyo TV umuntu wabihisemo nabo yagendeye ku masura yabo kandi ushobora kuba ufite ibintu uzi kubitanga neza ariko kuri TV n'amasura aracuruza none se hari ukuntu ariko nanone ufite isura shaho bwenge ntabwo nyine nakintu wabo niyo mpamvu iyo umuntu afite isura ukabona bigoranye umuha ibiganiro nyine bibatita ku isura buriya nk'ikigano cya politique sha uko wa umeze kose wagikora ariko ibiganiro kwisura kuri TV ntacyo biba bitwaye ariko none hari uwo nzi ukora politique mwiza pe ariko ikiganiro gishobora kurangira avuze ngo reka twamamaze eh hari umuvandimwe ari TV imwe ari TV imwe nabonye yakoragaho umusore n'umukobwa uwo mukobwa byari byaramurenze ari ukuntu nyine uza mu kiganiro kikakurusha ubushobozi ukabona nyine kuryo bamubazaga ngo ari nk'akantu nigeze kumva bari kuganira umwe aravuga gitive urumva muri politika rukuntu si cyo ndi kuvuga nicyo muri politika rukuntu bavuga nyine amatrimi yanjye y'umuntu usanzwe gukora politika ubwo ariko nk'umunyamabanga ushinzwe bikorwa mu karere runaka eh bishe bazanye mu muhungu mu busore ubimenyere nyine wamurumenyere gukora ku indi TV wo muri politike undi nawe numuri ibaze ko twahuje undi nawe ngo kuko ngo ari uwo muntu ayo cyo kora yari mwiza byari bihuye nyine amasura abona ari fresh nabonye barazanye mu ndi muntu sha n'ukuri nta bari numu ngiye wumve ko nabibonye twiciye muri salo ariko abantu bo mu rugo wose nibyo bari bari kuvuga sha nani narabije ndibaza nange bita bituma mbyibaza wose wamugani uyu muntu bateguye ibaze noneho ko bamajije sinza kanu yari kunganira mugenzi we bakorana ngo none se ngubwo ngabo ngabo bandi bo bakora iki nyine we na atarashobora kuvuga amazina nyayo muri politiki n'utwo niwe nukuri ni aho gwomvuze nawe ni uvuze urumva ko yamenyekanye ikana nongera nisuhuriza abamaze kumva ko mfite akajwi keza none mugiye kujya nibebeza ndumuga Echa abantu bakora ku maradio akenshi bafite amajwi meza cyane ko nubundi baba batari kutubona icyo babahanga icyo bumva nijwe bagize amahirwe ijwi bakarikunda byaba ari fresh cyane rero mu minsi ejo bundi campaign zararangiye amatora ararangira ab'imihanda nabo bati tumaze iminsi imihanda itaranyerera ese tukiri ku matora amatora warishimye cyangwa warababaye ego mana yanjye narishimye cyane narishimye cyane uzi gutora bwa mbere none utoye ugasanga niwe nyine uvuze kuri ako kari kumuri rwamagaye mu kiganiro ibaze ko hari nk'igihe umuntu ari kunyumva kuri radio akamamagara nyine nanjye hari kimwe nyine namwita bakita mbwira ngo siko ndi gukumva ibaze ko yeri nino ari kukumva kuri radio akaraguhamagara aba yumva uvugiye kuri mikoro muri no kuvugana niko bameze ariko ibyo ngibyo ibyo wari uvuze by'amatora hari umukandida wavuze ko mu gihe cyo gutora yari ahanganye ku mwanya wa perezida arangira avuga ngo nimugoroba nanye ndaza kuba nserebura ndabizi neza ko ndibuze kuba nserebura ndicara ndatekereza ndava ariko muri impamvu yatumye umukandida
urumva aza guserebura atari watsinze byabyagenze gute ndatekereza ndavuga byashoboka sanga ugishora kujya ushora kuba umukandida ndaza kugwa n'urugero witse byumva neza ushora kuba umukandida ariko wajya gutora ugatora nyine nawe ubona ugatora nyine umuntu wawe ushora kuba umukandida yego wigenga cyangwa se wishyaka runaka aho ukabubizi neza ko nujya gutora utazitora uko nkanje bigize kunanga wo umukandida mu ishuri ngo mbe chef ntora undi muntu dukore duhanganye niko bamutangaje nyine ko yatsinze mu ishuri naraserebuye urumva nayo nari namutoye ntakurere bubabara bari bakaje bandeba ngo pore ngo twatuzi kare wogiye kwa chef uravuga kandi naje ubwaje sinitoye kasuza abavandimwe rero birasa nkaho uwo muvandimwe yari yitoreye umusaza Kanani mambere ko tinserebere. Imihandiranyerera gutya kuri space. Space ariko nawe ari kintu nje nibaza. Space nawe niba babuze inkuru bakora. Niba babuze iki bagahita bajya gushaka amatiku. Ubundi space barahembwa. Ubundi ni hari bimwe mu bintu bigize itangaza makuru. Hari n'igihe biba ngombwa ko umuntu akora haza nk'ibihuha nyine. Agahita bivuga. Ya bishobora kuba byateguwe na nyirabyo cyane abanyamakuru. Nibyo bintu biba kuri space. Kuri space usanga n'ikintu uko warukiza atari ko bakivuze. Ariko niho social media, niho social media birakaga. Uje ukavuga ibintu uko bisanzwe bivugwa nta gitangaza. None nayo nubwo akubeshya mana nyine apfa kuba yakuye inkuru ku muhanda itaza akayivuga. Ariko ibyo si nabyo cyane. Knowless twaramubonye yatanze ijambo yanavuze neza tukabonye ko umukuru w'igihugu yabatumiye. Yego. Bamwe baravuga ngo ko batatumiye Bwiza kandi handitsweho ngabahanzi bo mu karumuna bibaje nyine bagiye babagabwe na muzehe wacu nyine ibintu nk'ibyo ngibyo byose bamwe akibaza bati Bwiza ko ari mu karumuna ko tutamubonye abandi bati we bamwe bati wenda Knowless ni ukwanga Bwiza abandi bati wenda kumugira ishyari gusa ngiye usibye ko ako point yanjye ndayitanga nyuma ya yuko ubyumva bamwe bagenda bivuga uko bitandukanye nubwo nyuma Bwiza yavuze ko nta we nta kibazo afitanye na Knowless nyine nibyo nibyanditswe yavuze ko yanditse ko ibyanditswe ntago iri atwita ariye kandi koko natwe twarebonaga ko twita siye umuntu nyina ahita yibona ko aba umuntu umustari abantu baramwitirira aba icyo nibaza cyo ni kimwe ese koko kuba Bwiza ataragiye arantu byagakwiye kuba ikibazo kuba Bwiza bataramuhamagaye ngagiye byagakwiye kuba ikibazo nabwo byagakwiye kuba ikibazo ahubwo byaba ikibazo bitewe n'uwo muntu n'irindi zina uri kugarukaho Knowless Nukuvuga Knowless hari ibirego byinshi cyane. Reka tubyite ibirego ariko bya showbiz. Bitari ibirego byo kujya muri leta byo kujya mu nyiko oya bya showbiz. Nwa Knowless ashinjwa kudafasha abandi bahanzi kazi. Aba bande satafashije. Urumva? Ninde wamusanze amusaba ubufasha. Aha ngaha ubundi kuri Marina Kiza nibuka ko hari ahantu yigeze kujya gukora igitaramo njyabwo nibyo nange kuvuga nange kuvuga ni Bwiza bazavuga gutyo bamugiye bizagira bishe na Marina byarashize do ari hehe muri za rimwe urumva ikintu aho ngaho narishatse kuvuga uribuka ko yo case urayibuka ya Marina na Knowless ndayizi bavuga ko ngo umwe ngazi kubyina undi ngo ngazi kubyina cyane ngo baramuhagarika ngo kuri stage ngo ariko nibyo shobora gukubita stage ruwa mbere nkawe nka manager ukureberera umuhanzi wawe kwa umuntu umwanzi wanjye mukuru naza arakora iki uburyo bahagarika cyane nose ubwo ko Marina yabikoze gutyo yego yakoze niba yarabyinnye neza yarakoze stage nziza kurusha ariko baramumanuye Marina ari hehe ariko baramumanuye ariko iyo wenda icyo gihe nuko wenda bitari bimenyerewe hari ubwo erega mu Rwanda mbere ntago ibyo bintu byari bimenyerewe kubona umuhanzi abyina kuri stage ariko hari n'andi makuru avuga ko umuntu bita Ariel Weiss nawe yamusabye kurabo bikagorana ariko yara ni hari se iri hanze se ntagirasohoka erega singombwa erega Knowless ni umuntu mukuru singombwa ko niba umusabye kuraboka kanyita ibyuka igasohoka okay reka none reka tubivane mu muziki tubijyane tubishyire mu buzima busanzwe cyane urumva nk'umuntu nka Knowless abantu benshi cyane by'umwihariko b'igitsina gore abakobwa abamama urumva mu muziki nyarwanda baha respect cyane umuntu bita Knowless sibyo yakoze n'ibintu bya danje turanabyemera kuko niwe muhanzikazi ufite gumaguma
niwe muhanzi kazi wakoze igihe kinini kandi ahozaho urumva abantu batangiranye sibyo no mu bahanzi kazi no mu basore baramusize bavuye nyuma ye rwose byanze eh bazima mbere ye ikadukoresheza mu kuzima gukora ubu n'iryo bakoresha muri showbiz urumva byaranze rwose barazima rero umuntu nka Knowless tuvugishije ukuri tubakagombye kuba dufite nk'abandi bahanzi kazi byibuze nk'abandi Knowless yagize mu ruhare kuba nyine twabamenye kuko iriga reka nkubwire nitukaje twumva ba Jay-Z ari muri Amerika tubasingiza ngo ngo n'abantu badanje ntabwo Jay-Z ari umuntu wadanje gusa kubera ko yakoze umuziki wenyine ahubwo ni umuntu wadanje kubera ko yagize urari mu kubaka abandi bahanzi urumva abahanzi bagira ngo 40 muri Amerika bahaguruka bakagenda bakavuga ngo Jay-Z yaratwubatse yatuzanye muri label yatuzanye muri game yadufashije ibi n'ibi ubaka kanya turetse kuvuga nkatwe nyine kuba yaraduhaye indirimbo tukazikunda mbira umuhanzi Knowless yagizemo yagize uruhare mu kuzana ireka mu Rwanda nubwo tumenyereye ko benshi bafashanya ariko nyine ibyo byo turabigarukaho ariko ibyo mu Rwanda tumenyereye ko buri wese yimenye riga reka nguhe hari ibintu bigomba guhinduka sibyo buriya kugira ngo umuntu atibagirano cyangwa azatinde mu mitwe y'abantu buriya umuntu bita Diamond Platinum ni igitangaza ariko ntago ari igitangaza nka Diamond Platinum gusa abo ni igitangaza kuko utekereza ukata wumva Harmonize kuko wumva Rayvan kuko wumva Zuchu yego ibyo nivyo bimugira igitangaza cyane Davido nafite abana yagiye afasha yewe ni irandirimbo ogechi iharawe afitemo yarabishiye mu bukwe bwe abahamo umurongo nyine abahamo igitero ngo bakore remix urumva ko yarabafashije pe aka kanya buri wese ari kuyumva kuko rero mu Rwanda dufata urugero kuri Bruce Melody nubwo bitavugwaho rumwe nyine ukuntu yasinyishije bari abahanzi babiri Kenison na Juno nubwo bufi nubwo amafaranga yabaraya ariko afite icyo gufasha nase ubu Juno nuko ataririmbaga ntiyaririmbaga mbere yose twa turimbo tutamenya niba rutwe muri kwa Even na Kenison wari umuzi se rero ikintu hangaho twa dushatse kuvuga ariko Bruce Melody yarabazanye turabamenya nibyo nabyo tujye tubishimira umuntu tuvuge ngo nyine bya appreciating man ko yabikoze rero ikintu hangaho mba nshatse kukumvisha nuko nyine kuba umuhanzi w'igitangaza ntabwo ari wowe wenyine ngo wakoze indirimbo nziza yego wayikoze ariko se nk'umuntu noneho abahanzi kazi bose bo mu Rwanda bahanza amaso Knowless byakugora kuba n'umuhanzi uri kuza muri iki gihe w'umuhanzi kazi nyine mu muziki nyarwanda akubwire ngo yakuze adakunda Knowless kuko yari ahari nyine mu bahanzi ari kuza muri iyi minsi abenshi usanga mu basigaye muri game kuko yakavuze Miss Chanel akavuga Miss Jojo abo bantu ntabwo babona nyine mu muziki bahozaho yego niyo mpamvu avuga Knowless kuko we abakimubona muri game avuga byibuza artist tushobora no gukorana collab ariko Knowless mbwira collab ya Knowless n'abandi bahanzi kazi hata ahavuyemo mu bita Aline Sano Aline Sano urimo ahubwo Aline Gahongayire havuyemo Aline Gahongayire udapase nta yuzi ya kera nta yuzi nose nta yuzi reka nkubwire harimo udapase nose narimo reka nkubwire buriya udapase bakoranye indirimbo ngo bararara ngo babimenye simbyibuka amagambo neza ariko iyo si hari se reka nguhe urugero iyo ndirimbo yakozwe ryari ni kera ari Knowless na udapase bari batandukaniye he ku rwego ariko barayikoranye bari batandukanye rega reka nkubwire hari ibintu ukora ukabona n'ubundi kuba wafata ubungu baka kanya The Ben n'umuntu bita Bruce Melody bakakorana indirimbo ntabwo uhita uvuga ngo Bruce Melody ngazamuye The Ben ngo The Ben azamuye Bruce Melody kubera ko bose bari kuri level yo nyine ikintu cyose bakora twacyumva kandi turanagikunda urumva ahubwo icyaba hagati yabo bahuje havamo ikintu cya danje ariko ntabwo bavuga ngo wafashije runaka nyine ndashaka kwakunda uvuga ngo uyu muntu iyi collab yahindura ubuzima uyu muntu ntayo wabona kuri Knowless ibyo rero bikaza bikagira no kuri Barine Sano n'abandi bahanzi kazi bagiye bagaragaza ko bashaka gukorana na Knowless batoya barahari nose Juno kizigenza ni uko wenda wari umuhanzi atari umuhanzi kazi Juno kizigenza ni wese bakoranye rya rega reka nkubwire indirimbo Juno kizigenza akoranye na Knowless tuvugishe kuri album yagize nyine mu ndirimbo zakunzwe cyane nyine ebyiri yazamo ariko yarayimuhaye barayikuye yayimuhaye se ahubwo no nuze ari Knowless na Juno tuvugishe kuri muri icyo gihe ninde wari uri hit mu Rwanda
Knowless ahora ari hit ntago erega nako byuka ngo nako byuka nago umwana byuka ngo yuzure ngo ntago je no kubajeje ubundi yakumva renze Knowless ari kintu tugomba kumenya hari ukubuzwi no kuburi hit urumva kuko nk'umuntu bita Eric Senderi arazwe arazwe urumva agira nibiye arazwe ari nibiye ari cyangwa mu kwa karindwi yabagezweho nyine mu bintu bya leta bagezweho ko nibihe byo byamuhindukanye oya abari akoze nko mu gihe cyo kwiyamamaza yakagombye kuba yaragi nize ndikukubwira nyine bihe byo byo byara biri kumuhindukana twa tumumenyera mu bikorwa bya leta cyane mu bikorwa byo kwiyamamaza nyine none ubu ngubu urabona ko nabwo nago ari umuntu wavuzwe cyane niyo mpamvu ubwira ko byaramuhindukanye umuntu bita Eric Senderi na muntu tamuzi urumva ariko none ubusari hit Senderi yego rero nibyo nakubwiraga Knowless ari giye nyina bari umuntu umwanzu utaje wibagirana kuko turamukunda kuva kera nabantu benshi bakuze baramuzi ariko hari giye kigera akaba nandirimbo nimwe afite wavuga ngo ndi kumva ya Knowless eh hari giye ageramo rwose akaba tari hit none muri no campaign nyine nuko yaraje rero nico kikubwira ko nyine hari kiragihe Juno nibwo warumeze neza cyane kurenza Knowless urumva ikuba bakoranira akorabo rero ntabwo mbona nyine na Juno yabisobanuye neza we yayikoze kwera ko yakuza fana Knowless amukunda ba rero agiyeho nk'umuntu nkunda bya barakarusha urumva ariko si ibintu nyine byazamuye ngo Juno si ibintu byazamuye Knowless ni ndirimbira aho ngaho ibyo bihurira hehe no kuba ngo taratumiye Bwiza nashakaga kumvisha aho nyine amakuru aturuka kumva ko adafasha abandi bahanzi kazi icyo cyaba rero kikata kiba yambarutse byo gutuma hari ikintu kiba kikata kikwibutsa gutekereza kuri bya bintu rwaribagiwe cyangwa se rwarirengagije bahita bavuga se ko nandirimbo z'abandi bahanzi kazi tubona bari kumwe usanga koko ni ikibazo ni ikibazo kandi kiri serikani reka nkubwire Knowless iki kintu natagikosora kizanamwica nyine kizamwicira izina kuba dakorana collab n'abantu kizatuma nyine cyubahira abantu bamuha bamugomba kigabanyuka buri yareka nkubwire ushobora kuba uri umuhanzi mwiza ariko iyo udafite uruhare mu kuzana abandi bantu nyine ku buryo uvuga ngo ngiye nindekera gukora umuziki hari abandi bahanzi nk'icumi nyuma yanjye cyangwa batanu bazakomeza bavuga ngo Knowless yarakoze kudufasha ubu Knowless umuntu amushimira ko yakuza mwumva ntabwo amushimira ko yamufashije mu kuza mu muziki hari uwarwumva avuga ngo ndashimira Knowless ngo yamfashije kuza mu muziki nawe none se urumva atari ikibazo nawe pe none ikindi kintu cya Knowless ni ikibazo gihuriwe n'abahanzi bose muri kina music n'abahanzi bihisha cyane urumva si wa muhanzi wasanga muri studio ngo migitekerezo ku ndirimbo ariko hariya rero hariya ngiye ibyo byo rwose barihisha ibyo rero bituma nyine niba studio yabo ibahisha bituma ataza no muri studio ngo ahure na Bwiza afite n'akaririmbo abiya mu idea yamubwiye wenda akakariri iri jambo rivanemo ngira mirindi ariko nago nago ibyo ngibyo byavuga ngo kuba ngo ubwo Bwiza atagiye ngo Knowless ino su ubu Knowless yakwibuka ko hari n'igihe batazi ko Bwiza yenda tuye ni Bugesera nabyo cyaba ari ikibazo kuki yaba atabizi Knowless undi abantu bose batuye Bugesera bose bagiyeyo reka nkubwire niwe waba si Bugesera hari ubwo ari uwo mwabonye yo ko bahise bavuga Bwiza erega reka tujye tuvugisha ukuri urumva sibyo rasini waba si Bugesera reka tujye tuvugisha ukuri impamvu babagarutse kuri Bwiza nyine nibyo nakubwiraga nibyo nasobanuraga kuva njye ntabwo nshyigikiye ko ntabwo ndi guhamya ko Knowless yagize uruhare mu gutuma Bwiza ataza ahubwo ndi kukumvisha impamvu ndi kukumvisha impamvu ishari ryo ryihorera ntaryo yamugirira reka ryihorera we ryihorera we ryihorera ntaryo yamugirira ryihorera ni kumva ngo Bruce Melody yagire ngo ishari juno ntabwo ibyo bintu bishoboka we ryihorera ryihorera nibishoboka reka nguhe nk'urugero ubu aka kanya muri aya muri ibikorwa byo kwiyamamaza ninde muhanzikazi uvanyemo Knowless sibyo ninde muhanzikazi wundi wabigaragariyemo cyane hari na Bwiza rimwe kubo rero Bwiza rimwe nuko nyina ari kinari gukora kiri gutuma abantu bamugira icyo kizere urumva rero nk'umuhanzikazi uri mu muziki akabona undi muntu uri kuzamuka rimwe na rimwe ndushobora no gusaba badahuza nabwo mbizi urumva sura kuba impamvu nyine yo kuvumva abangamiwe muziki rega uyu muziki wacu wa mamashyari eka reka ibyo ngibyo ntaho byahurira naho byahurira kabisa niyo mpamvu nyine ahangaha cyo turi kuza ngo tuganire ku bintu nk'ibyo ngibyo kubera ko ushobora kuba wumva Knowless no muhanzi mukuru urumva rero niba ari umuhanzi mukuru koko yakagombye kuba afite uruhare mu kuzana abandi bahanzi kazi benshi beza kugira ngo bazanamusimbure ariko se tunareke kuva kuri Knowless nuwuhe wundi muhanzi kazi mbwira nka batanu uvuga ngo bo bazamuye abandi byibure
Niturebe kuri Knowless gusa okay. Abandi bahanzi batahanzi kazi batanu umwe liste y'abahanzi kazi batanu nabo bavuga ngo bazamuye bazamuye bagenzi babo isibye nabahanzi kazi nabahanzi bwabo nyine bwo babagabo bashobora kutaboneka urumva ariko noneho je ndimo ndareba nka Knowless ndimo ndareba nka Knowless nk'umuntu abandi bantu bigiraho nago ndi kureba nka Knowless nk'umuhanzi kazi gusa kuko ari ibyo ba Young Grace nabo nabahanzi kazi twicwa twaba ba Young Grace ngwazanye bande tukajya kwa ariko nyine tureba level buri wese hano aritigitira tureba level amenya ngo biragenda gute akishakira ibyo nyine ntabyo kuzamura twibwo tureba level umuntu Knowless ariho urumva tukareba n'agaciro tumuha muri industry ariko nani tuvuga we wenyine mvuga abahanzi muri rusange rega oya turi kuri Knowless rego ubu kese uri kumbaza aho ni ya Knowless nakwaje Knowless ariko nanone ibyo bintu muri kuvuga ngo Knowless ngo ntagungongo nta mukanzi ngo nta muhanzi yazamuye ariko se ngiye mbwira abandi bo byibuze babazamuye tuvuge ati wenda Knowless byarananiranye we niwe wananiranye ni utarashatse kuzamura abandi ni bande bandi bo byibuze bafasha abanzi bakabazamura uwo Bruce Melody mureka mbwira nkora liste y'abahanzi batanu bazamuye abandi uzi kwa kundi bawumva nko mu kintu ukora ushaka kuba nko muri legend kugira umuntu nyine ajye guhicyo iyo respect urumva ugomba gukora ibintu bitandukanye n'iby'abandi ni nayo mpamvu umuntu bita Knowless ntago tumugereranye n'abandi bahanzi kazi banyuze mu muziki nyarwanda ntabwo Knowless tumufata ngo tumugereranye nabwiza urumva ntabwo tumugereranya na kwinca urumva kwinca si uwakera samaze igihe nyine muri industry nani uwakera gire tubivuga kuko kwinca nawe amaze imyaka hafi 18 urumva kwinca urumva ntabwo tubagereranye uzima tutabagereranya nuko bo bajye bagira gutyo bagafata pause urumva ukamira nkaho muziki bawuvuyemo impamvu rero Knowless tutamugereranya nabo nuko Knowless nyine agaragaza ko muziki abashaka kukomeza ugakura ariko noneho ku ruhare rwe ni sava byarakunze ahubwo ku ruhare rwo gufasha abandi bantu bari muri industry rumeze gute ni ikibazo kivani nawo aho Bwiza azira avuga ngo kuba Bwiza atabonetse bira Knowless abigize mu rwanda ariko rero nubwo nabo ntuza na management yavuze ngo singo account ngo si ya Bwiza ngo ikingo ariko mu byukuri tugiye tuvugisha ukuri nubwo atari Bwiza wabyanditse nawo ako kantu aragafite mu mutwe kucya niba batumiye abo mu karumuna njewe ndi hehe nawo ko kanara gafite nta n'ukuntu kabura kubera ko Bwiza ari mu bahanzi kazi bagizweho mu Rwanda isi byo no mu bahanzi kazi ari mu bahanzi nyine muri rusange abagabo n'abamama n'aba nyine bose ari mu bahanzi bagizweho mu Rwanda ni gute ikikorwa nka kiriya aburamo kandi hakabonekamo umwe mubashinjwa kudafasha abandi bahanzi kazi ahuri kari waruziji nayo kuba taragiye yo ntagari igitangaza ahubwo wagiye yo niwe bahita babihuza ko bari kwiye umuntu ni yabigira mu ruware kugira nubundi akomeza agaragaze ko arenze abandi bahanzi kazi aha ndumva imihanda ikomeje kunyerera ikomeje kugorana bikomeje kugorana ibyo ngibyo ntabwo nabikubwiye tutangira ni ukugira nkumvishe ko hari impamvu nyinshi cyane ishobora gutuma umuntu bita Knowless abuza cyangwa se abangamira kuba nyine Bwiza yaboneka hariya ariko si ukubyemeza ko yabigize mu ruhare ariko erega sha nange ndi umuhanzi kakomeza kuza kukibaye ariko wenda nabimukira Bwiza wenda we yarahatuye kera abantu nabimukira bejo bundi cyangwa se wenda Bwiza hariya nahabwazwe shoko baratuye abastari batumiye abastari bo muri za karitsiye we ugasanga nyine nagazwe muri za karitsiye umwana wo mu mudugudu matabarara inyonga wanose ku mudugudu barakunda byashoboka da hari igihe usanga umuntu atazwi muri karitsiye wowe uzi ngaraza ubwo Bwiza tukumve katazi Bwiza biramugusaba gukora cyane kugira umenyekane mu Bugesera ahubwo se Bwiza ntiyari muri kampeni we kuki atabisabye nawe Knowless yamenye ubwenge arabyisabira nawe rero ajya abyisabira ubwo se urabizi ko yabyisabiye none se hari uwabimusabiye rega wumvishe speech neza niwe wabyisabiye none se nk'umuntu reka nguhe nk'urugero sibyo muri karitsiye utuyemo hari bube nk'inama
urumva eh ukaba ukabubizi ko iyo nama iri bubi ukagenda ugasaba uburenganzira bwo ahantu inama iri bubere kuri buze kujyayo njyewe duturanye urumva ayo makuru nkaba nayo afite cyangwa se ukabubizi ko icyo gikorwa kindebe nkawe w'inshuti yanjye ha niyo none turi inshuti nga w'inshuti yanjye ubizi neza ku banyarwanda kazi ku banyarwanda muri rusange guhura na perezida abantu benshi nishema urumva barabishaka pe nga w'inshuti yanjye kuki utaza umbwire ngo ese ko perezida urumva ashaka kuza mu mudugudu wacu cyangwa isibo yacu akaba tubwiye ngo abastari batuyemo cyangwa se abantu bazwi tuzahura nawe ayo makuru rafite wagerageje ko naye ndi kugerageza tukazahurira nk'abastar weho nayo kubwira ko kuri inshuti yawe ariko nasubuna ahita nibuka Clement tutavugana namwibi uzima mvu rero utabimubwira oya nta Clement ntiduhuze tuvugana ibyo sinzi niba naboneka ntago nje nakwirwa njya kumubaza ibyo rero nabwira weho uri hafi yanjye nibyo rero na Knowless yakoze yabwira abo hafi abwira bande ba Tom Cruise nabande Aha, komeza ngende shakamo igitsina gore kuko nico kibazo mushinjereka kufasha abagabo na kibazo nabandi nabadane nanone nabandi bafitanye indirimbo wende shaka bigitsina gore kuki buri abo bantu bose yavuze ariko nabandi batuye nose rasini wawo si bugesera hari wowe wonyeyo oya kubagabo bo twakivivuye kuko yawe yarabwiye abantu bafatika kuko bose ri wababwira ariko kutudatekereza kuvuga ariko se nkanje ko ndu umukobwa hara hanu bo ndi mukobwa mugenzi wanje nibya barakaru kandi dukora umwugumwe wenda ko nshobora gutinya kubaza perezida ikintu kijyanye n'umuziki wakati akakibaza kandi kikatugirira umusaruro ubwo yo aho ni ikibazo kiri rero mwebwe nuko mubona ko nubundi nta nundi nta ruhare runini nagira mu kuzamura bagenzi ubundi ikintu cyo gukora kuri Knowless kuri ingingo ni wa mugani bavuga ngo umwana murizi nta kurugurutozi umva umwana nyine bazikaho rarira ashobora kurira rumva agize ikibazo abantu bamutabara niyo mpamvu rena Knowless kubera kudafasha abahanzi kazi urumva niyo mpamvu bahita babihuza ariko rero hari nabavuga bati ese ubundi mwara musanze yanga kubafasha kandi bivugwa ko ari abakorabo banuze ba ari nesano bagerageje bikagorana babwi banuze ba Ariel Ways bikagorana Ariel Ways eregirari nuko itarasa ubwo uzi iyo turi bigiye imaze turabizi bamuhamagara kwa yago sawa rero kubivuga ku munwa kuvuga ngo nkwemere ikintu n'ikimwe kugishyira mu bikorwa n'ikindi kandi nyina abahanzi kazi bose na pressure korera n'icyo na pressure ari gukorera rero nibaye batuje ubwo izasohoka hari gihe reka nkubwire hari gihe mba nyeneye ubufasha bwawe iyo utabumaye muri icyo gihe urumva hari revo ngeraho nanjye nkaba mbona iyo ndirimbo nta kintu yaba kimariye wari ubizi nyine hari ubufasha waka umuntu bitewe n'igihe urimo yatinda ubwo bufasha ukabubona nta kintu nyine bwakugira nk'uko wari ubukene cya gihe none se ubwo umuntu reba igihe Ariel Ways yamusabiye kuraba reba kiriya gihe yirira ndirimbo isohoka si byo ari wari danje Ariel yaranaharawe bya hatari cyagiye yaramaze n'iminsi na kagashinga ka Ken Riderman karangiye urumva yarameze neza muri kirangi ubwo rero muri iki gihe nyine na Ariel Ways ashobora kuba muri korabake neza imwe izimushishikaje ihita kirimo kuko iyo ubwiye umuntu ikintu ukabona birimo biragenda gahoro gahoro uhita ugera ukaba ari kubona isi nabaho ibi bintu bidakunze wiga kuba udafite icyo kintu nka melodiste niba umuntu umusabye kuraba akayikwima agakina PlayStation nakurusha kuvuga ngo ese niba wa mugani nasuye abantu nkamuzana indirimbo nkamuzana ikinyafu akambwira ibi bintu sinabiririmbamo sinakishakira kerisora akajyamo ikinyafu kikaba ikinyafu kandi kikamenyekana buriya rero niyo mpamvu wiga kubaho udafite wa muntu igihe wamusabye ubufasha akabukwima abahanzi kazi b'abanyarwanda bige kubaho nyine badasaba ubufasha Knowless uko byaragora ariko sina Knowless gusa aho ngaha ho noneho nuko nyine twari turi kuri Knowless rega nuko oya twivuga kuri nta muhanzi njewe nzi uvuga ngo wazamuye undi ni bangahe se barahari yego nyine nguhaye nari ngo rugira na Knowless ngo nka batanu bazamuye abandi
nari nguhaye nk'urugero nka Knowless urumva nari nguhaye nka Tom Cruise aha so utaje kubabona none nguhereze umuntu bita Danina none yazanye nde Christophe none nguhurugero se buriya burarije kira eh ririje kuzamura nari ririje we yazabuye abahanzi benshi nubwo bata usimukiragiye kiragiye kubona umuntu bita ririje guhereza ku rap byari ibintu bya danje kugutumira mu gitaramo kuko ririje yari mu bahanzi bakoresha igitaramo muri stade no uwe muse wari yenyine oya niyo mabuna nakubwiraga ngo reba none ririje n'ubwana burakora n'ubwana burakora reba ririje babu buriya babu sukazi karasundura mwana yarakuze yaje gukora gukoki ugira murangano ubu ngo ikintu nari nshatse kugubwira reba niba ririje yarakwimye kurabo muri cyagi urumva bakakanya guhamagaye hagahamagara nka Knowless akahita amubwira agahamagara nka Bruce Melod akubwira Bruce Melod ubu none yakora bo twayikora iyo kurabo ya ririje na Bruce Melod uburumva Bruce Melod yaba kikene ariko n'iyo cyabayeho Bruce Melod wamaye kurabo na ririje afite nimba umugabo igihugu cyose nimba umugabo rero niyo mpamvu nkubwira ko Knowless nicyo kintu kijya kimubaho najye agerageza afasha abandi bahanzi kazi ntabwo ari itegeko gufasha ariko niba ushaka kuba umu legend tukagutubaha tukaguha respect no mu muziki abantu bo mu muziki nyine ni muri industry yose man ibyo yimyidagaduro buri wese abakeneye kuzamurwa rega umuyuda afite abantu ibintu n'abantu ubaka kanya umuntu bita Clement kuba ari kuvugwa cyane muri cinema suko ari umukinyi wa danje urusha abandi ahubwo hari abo yafashije kumenyekana benshi nibo bagenda ahandi hose mu social media bose bamuvuga ibigo nawe afite abamufashije ugira ngo subwo ntarenza aho ngaho kuri Knowless ko mbivuze nanarira aba oya bahanzi muri rusange bajye bafashanya ariko nyine byo Bwiza yavuze ko iri ya Twitter atariye nta kibazo afitanye na Knowless niko numvishe ngo nta kibazo afitanye ariko nubwo atabivuga nawe yabyibaza uburyo kibaba ari abo mukarumu nawe akaba atarimo Bwiza ameze nk'umuntu ukora politique Bwiza nahura n'umuntu bita Miss Jojo aravuga ukuntu nakuze mukunda urumva zari inzozi zanjye guhura nawe urumva Bwiza nahura na Knowless arivo nakuze mukunda byari nzozi zanje urumva nyine Bwiza ntabwo ashobora kuza ngavuge umuntu yamuvuze nawe nawe ahita musubiza nabe oya ariko mamenye ko anabifashwamo na management iri mu kazi neza cyane bira ari management ndayemera kubera ko nyine ubona ko Bwiza ari seri mu bintu byose avuga nta kintu kijya hanze batagipanze nyine ari amabanga menshi cyane bamukavaringa nagi hanze ara gatsinda ka kera ka Just Family urakibuka ngo nagatsinda ni itsinda Just Family yararirimbye turayikunda nyine uvuze ukuntu ngo Bwiza batekereje ku bintu mita nibuka bahati agira cyangwa arakijijwe ngavuye mu itsinda ngarakijijwe ngo baramuroga gatanga ubuhamya reka sinakubwira atanga ubuhamya ku maradiyo ajyaho hajyaho ibyo nkuru ntuyizi batavuga ku bagenzi bayo baramurogaga bajyaga mu maruzi ngo batware guma no bahati niba yarageze mu rusengero akabona nta gafaranga karimo akagaruka akabona kuramya mu rusengero nta kintu kirimo agarutse ka gatsinda kari barongera barahura bamaze guhura cyo kuzahaje haje mu ndi muhanzi ntibuka nuko yitwa nawe ngira ngo baje kumuzimya ntibare bamuzanye gusa babaje ati se ibyo mwavugaga by'amarozi byagenze gute barangira bati batazaza kubibabwira nyuma azakora indi interview yategereje yatubwiye byagenze gute amarozi byarangiye gute niwe muntu ubona n'ubu ngumani bati niwe muntu ubona niba avuga ajya mu ma interview yabitekerejeho yagize ate abajajinga abantu ariko niko kuri social media bimera yuje utari kujya ariko nawe niba bagira ngo twarabyibagiwe nasubireyo adukorere hit sha bimeze nka ngo reba uwo mwana usaze andi ndimbo zisohoye ubu ngubu bagaruka izi ndirimbo bakoze yitwa Hama bari kumwe na Bulldog uri Hama andi mbere nziza bya hatari ariko hari undi hari umuniga mushya bari bazanye Imana bamwitaga nde ubyibushye nawe n'ubundi yarongeye yigira hanze
ariko ngira ngo nayo niba bari bamuzanye kumwerekana gusa gahita agenda udutsinda two mu rwa matsinda mu Rwanda yo tuzayavugaho nayo burageye yayigirira ibirori n'ibirongoranwa wa mugani aya amatsinda yo nituyageraho nzakubwira bimwe mu bintu biyasenya kuko ibyinshi namaze kubimenya nabyo tuzabivuga kubera ko nagerageje nyine kujya mura na bamwe bagiye baba mu matsinda nkabaza cyagiye kibitera ubu rero ndabifite pe tuzabivugaho nabyo reka twisoreze rero be ndumva ari aha twagarukira kuri inkuru ya Knowless na Bwiza by'abantu abantu nibo bumve ko ari nta Bwiza nta wundi nta cyari turi gusoza icyo nshaka gusaba Knowless nk'umuhanzi kazi ufite twe tuyigarutse kuko ngo batatumiye Bwiza twe turi kure twashaka kukwerekana ko abahanzi mu byukuri nabo ubwabo babigira mu ruhaye kuba abatoya batazamuka kuba niba ushaka respect irengeje ufite ubu ngubu aka kanya ushaka kureka umuziki ugakomeza gusingizwa muntu uzemo yaba ku radio kuma TV kuma social media ahantu hose ibyo bizakorwa n'umuntu wagize uruhare mu kuzana muri game huko giye ntabwo wanzana ngo nyicaze kuri micro ningera ahantu bakambaza urugendo rwanjye rwitangaza makuru ngo mbere kukuvuga ntibishoboka ariko none niba ahubwo none niba naragerageza kukomangira bikanga ukanga ningafata niwe muntu wa mbere zanya mvuga ngo uyu muntu yanze kumfasha urumva rero abantu benshi bari kumenyekana hano mu Rwanda bavuga ko nyine Knowless yanze kubafasha nta numwe uvuga ngo Knowless rwose yaransupportinze yanyetse inzira je rero nicyo kibazo gikomeye cyane mu storying eshamu asenge nawe yarahasorinze reka twisoreze rero nshimira buri wese wafashe umwanya we akadukurikirana kuri YouTube channel yacu ya Ego Sound Studio by'umwihariko wakurikirana ugafata umwanya wawe ugakurikirana ikiganiro Kejeri Talk Show ndagushimiye cyane nkwibutsa gukora subscribe like share comment zanyu zirakenewe dusubire ubutaha.